Abantu barabuze. Bati ntabwo mugura ibirasi cyane. Ubu ku isoko ryabuze mbyirire cyangwa, ariko ndaribona tu. Bati uragura ibikira 100 ngo ugure ikiro birahara. Umukobwa ashobora guhita akunguriye. Gore uyu musozi turiho kugenda n'amaguru koko. Ikiraha ni 100. Mvuye none. Mvaga humuro, ikiraha ni 100. Hasi ubwo umva wa mwana, ibiraha byawe bifite ubuziranenge? Bufite ubuziranenge. Reba n'indobo bitwaramo. Ntusi indobo ari ikibaye. Ndanakaraba ucuruza ibiratakara bya cyana. Natoga se sinoze mvuye muri wese. Ngo uvuye he? Mvuye muri wese. Nubwo ugira umwanda pe, ariko birahumura. Mvaga humuro rata. Kubita cyane twese. Asa ufite bike. Barese mbabazi koko mugiye kubirya bino bintu we. Ah, ubundi- Turi abasirimu. Kwa umusirimu ngakomeza umvire ku kiraha. Byaba tumva mwana. Ok, reka mbabimburire nari. Tubonje nyine. Yego mama. Se ukozamo n'intoki. Ibiraha rwose. Iki? Nikunda kubwira ibiraha rwose. Twumve natwe. Twumvishe nyine icyo gice kitwumvishe twumve ko kiryoshye koko. Hanyuma ndakwiririrwa. Se kuki ukoreshamo intoki? Ifoke iri hehe ukoreshamo? Dore foke ngiye. Njye reka nizanire akantu ko gukoresha. Wese ugiye kuzana iki kandi? Aho ubundi indobo siyo nyaramo wa cyana. Iyi ntabwo ari shantari iwanyu. Kitabona icyo munyaramo iwanyu. Njye zana nikoresherezamo aka kantu. Isusamani bimwe nitabarisha ngiye muri wese, ariko ntariwe. Nyine igeze Wese hino. ushaka gucuruza cyangwa ushaka gucuruza? Cyangiye ibintu sinabita. Amafaranga mbere cyane. Banza ngugire amafaranga. Zana Njyewe amafaranga. ntabwo iki kibabi nagikoresha, nakoresha intoki. Njyewe ndagikoresha. Tugure nyine muhereza amafaranga. Kanze mvunjisha. Kangaha wakasiri bobo. Shyira hasi. No kuvunjisha murabyanga. Aha ni shyira hasi twakwishyura. Ok, ngama mwitonze nose murankura mu ndobo mba ngo se ubwo ubimbuye bitatu. Urakibona ko ari kimwe. Fatwa gafatwa wiwe. Gafatwe miri kandi ubu ngubu nta Fatwa ugabanya umunwa. cyane gifite ibigambo byinshi. Nuko abantu twagowe. Ufashe kimwe n'igice, ufashe kimwe n'igice. Nagoremo twakwishyuye wowe. Subiza akarayi kanjye. Cyane we. Ko mbona yagiye abirya bigize ibisate. Kurya akongera akabisubizamo. Uretse turebe. None se wowe wafashe Nose ko mbona ushaka gufata byinshi. Natugarure. Uziko kimwe ari dasa nari nibagiwe kubibabwira. Garambe siro tugende. Ngo kimwe. Ni desa. Umva gira vuba aho. Ese mwakomeza muyimarira aha ngaha? Kimwe ni desa ngamwumva imbere ubundi. Nko kwa Yohana ndaza kuyatora. Kuyatwara iwanyu. Ok, muze kuza ubundi se mama ntari guteka agasuru. None ko biri gushaka kumva. Ibyo noneho bivuye. Reba akabari twari tuvuyemo, nta hantu twazengurutse dushaka abakobwa. Tugurire ibiraha. Kumbi kanyabirahasha ibyana byose ndasomaho. Bose mwigurire ibiraha muve muri ibyo by'ubusinzi. Amakuru kado. Ni byiza wowe akira. Kiraha ni 100 ariko banza kwishyura. Kandi uvuga ngo ni Ni 100 amani. Nako ni desi kiraha ni mwegere inyuma, ariko mwegere inyuma. Mwegere inyuma. Mwegere inyuma. Ikiraha. Ndabanza tugusomye. Oya njye ntabwo nywa inzoga. Ntukanywa inzoga siza amata. Ngamugura ibiraha, ngamugura ibiraha. Nkubwire ngo mucomanga ibirayi ngo byabuze ngo akabenzi niki. Muragura ibiraha cyangwa mura Aha nangahe hari? Nangahe? Ni 100. Kirayi ni desi. Zana egereza Ase zana amafaranga mbere na mbere, nutazana ifaranga ujye kwa nyoko. Ni kuri kode, ni kuri kode. Abakobwa kadogo utumye abakobwa baducika. Nashaka Reba urabona ari telefone mfite wakibura buri. Abantu twahereye nkubwira ngo shaka kugira gutya ariko baragiye ako ntibagendesha nta muri. Ni abagabo bamwe. Uno mwana araduha ibiraha turye. Ibiraha kuri kode shyiramo. Nta nimero mfite, nta nimero mfite, nta nimero mfite. Hano wabura nimero sha. Ino nzoga urabona tuyiguze tugiye tugaseka. Enda ngera umwe. Imana igira neza. Cya mucomo ngo oya oya oya, reba ibintu by'ino minsi urabaza mucomo mu kabari ngo zana ikirayi ngo ibirayi. Mwitonze ibintu byo gusa muragura simugura nigende. Zana turagura, amafaranga turayafite petit. None urabona turi kugura. Muragura simugura? Turagura, turagura. Bamucamo bateye iseseme. Kanigere ndikubona. Mpamvu ngo tugiye kuza dushaka abana. Muragura ibirasi mubigura? Turagura, turagura. Ibi byose turabigura. Nta kode mfite, icyo nicyo cya mbere. Murazana ibiceri. Twishyura cash. Nta kode mfite. Kode. Nta kode mfite. Nta kode ufite? Nta kode mfite. Ntabwo tukubajije kode yo mu mutwe, tukubajije iyo bakwishyura. Nta kode mfite yo kwishyura. Momo Pay. Mushyirira. Tuwincira amahero nukuntu runciri. Abazunguzayi bino minsi kanyabiraha. Mwakegeye, urafatira ibintu gute? Sibyo washaka? Uramombeje, uramombeje, muramombeje, muraba nimureba murambwira munabare abasinzi. Yesu we, banyatse ibintu byanjye narishoreye we, ibirayi nishoreye. Tabaza, ninde waje? Kaka we, babaze, babaze, ndeba ibiraha byanjye ukuntu babigize. Indobere. Reka turebe. Ikirere cyose mvimbere, mvimbere. We. Hamagaye nyogokuru wawe. Umva mukecuru ukuntu yakoze. Birayishotse. Ababwira umuntu. Birayishotse. Bino byose nibo babitanga. Twankwereye ayacu. Dore ikiraha, dore ikiraha. Uretse nze nywere we. Ibindi biri hehe? Babiriye aya mahera inshura, inshura. Mfasha kuno, mfasha kuno, kuramo, kuramo. Kuramo iyo pano, kuramo iyo pano. Njye n'uyu. Kuramo. Njye n'uyu nguri. Ntukura, ntabwo nsoteye ibintu. Ntabwo ari njyewe. Ibiraha byanjye byose urabimaze. Bishyure, bishyure. Ibiraha byanjye. Mba mubyeyi. Kuramo, kuramo, kuramo. Njye dore umuntu nguriye. Nanjye natoraguye indobo, ariko mwihangane, ngewe ndi umusinzi. Ngewe natoraguye indobo. Shyira mwanga, shyira mwanga. Wowe umunyacayi, icara hasi, icara hasi baguhe. Icara, kuramo, kuramo, kuramo. Icara hasi. Shyira mwanga, shyira mwanga. Rambya. Shyiramo, shyiramo. Birakwishyura. Nutanyishyura. Bitakwishyura wowe twa. Njegera gusa. Mba amafaranga tujye. Wowe kirana naragiponze. Amafaranga arayafite. Mpereza amafaranga 8000 byose mumene. Umva mubyeyi, umva, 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 n'uyu uyafite rwose niwe unguriye, mubaze wowe urabizi, aranguriye, aranguriye. Arakuguriye eranje nshoteri. Mumusigarane, mumusigarane. Icara hasi. Yerekane njye. Dore biraducitse. Ntabwo ari njyewe, ntabwo ari njyewe. Dore biraducitse ka kandi wowe utatabaza ngo ibintu birangije, ukanga kuza gutabara. Njye munyacyaha. Ziba nawe. Ese ko numva ushaka? Ariko izi nkweto ntabwo tuziburamo agasururu n'ibyo turangura. Usigaranye ibiraha byangahe? Nsigaranye ibiraha, kanze numve, ashoboka ko ari 100. Izo nkweto zigura angahe? 500. Izo zindi zigura angahe? 500. Iyo ntuzi iyo shaka? Iyo niyo kuvara, ntabwo ndayigurisha. Zamuka tugende. Ako kana ibyo bintu byo kuzana imbunda. Zamuka tugende. Ntunkubite. Mwe murabicanyi. Ntunkubite. Zamuka tugende. Ntabwo ngenda ibutahe nimba utangiye. Washoye ibiraha nyo. Ntazitangiye urwo rukoni n'urundumbura. Ubwo izo mbunda mukuru ntureba. Baturage mwese mwumve, njye nta kibazo mfitanye n'aba abasinzi zibagiye. Kakihoreye tugenda, ariko njye ntuza n'ibi byo kunkubitira mu rugo. Wowe wagiye imbere. Ibiraha byanjye. Ibiraha bireke, ntabwo ubonye inkweto, ntabwo telefone se bayigusigiye? Aka kamata uje ntabwo urakanyaka. Tugende, ntacyo nkwaka, tugende. Ubundi izi umufuniko w'intuza w'indobo yanjye igiye. Manuka se uyirebe nawe, shyira ahangaha ujye kuzana umufuniko. Sha, ningaruka ndaba ndi ikigoryi. Tahira mubwiye ko uzana umufuniko w'indobo, noneho biguma ahangaha ndebe ko utabitaha, noneho nguhamagare nkubure ndaguha amabere ya nyoko. Gasamunyi. Karame. Iyo ndobo kazana amagara. Nuza n'ibintu byo gukubita umuntu ngenda bisesa. Bagukubita bagushaka iki? Wigize umusirikare w'imbunda papa wirirwa uyigendana. Mwinsigaze kandi batongera kunyikubitira.